Niba hari ikintu kibi cyaba mu mupira, ni ukubona ino nshuro APR idahanwa. Mbaza impamvu. Impamvu ni iyihe? Niba APR ijya gutwara igikombe, ugasanga hajemo induru ngo sinzi, ngo yakinnye na Rutsiro ngo itsinda 6, ngo ikina ngo na Marine ngo itsinda 6, No. ngo kiriya gikombe ngo buriya ngo ibitego ngo barabiguze, ngo ibyo bintu, ugasanga nk'icyo kintu abantu baragiye bagigishyiraho. Si byo? Aho wenda uravuga ati barayibeshyera, gutsinda ibitego 6 n'indi match ugatsinda 6 birasanzwe. Ariko nk'ubu ngubu iramutse idahanwe, itegeko riri kiriya gutya, Ferwafa, muba mugiye gukureba ibintu bitari ngombwa, amatiku atari ngombwa, ugasanga abantu bagiye gutangira ngo ese ngo ubundi ngo igikombe ngo yatwaye, ngo ubundi ngo yagitwaye gute, ngo ntabwo ngo tubizi, ngo match ngo yayo nagura, ngo ukuntu byagenze. Mu rwego rwo koroshya ibibazo, shampiyona iracyari mbisi, ni mu gitondo. Shampiyona APR yari yakina si journée ya gatatu yari ikina. Yego, umukino wa gatatu. Biroroshye yuko APR yatsindwa iyi match, bakayitera mpaga ya 3-0. APR bayiteye mpaga ikazatsinda ibirarane byayo, yaba inganya amanota na Rayon Sport. Hanyuma urebe ahantu byoroheye bazihurira, si ku itariki 7 z'ukwa 12. Hanyuma ahubwo iyi match bayikoresha nk'icyo bita a wake up call, ni ugukanguka, bakavuga ati: "E, twariraye, twebwe twatsinze Gasogi 1 bigoranye, tunganya na Etincelles bigoranye, none tutewe mpaga kuri Gorilla." Ikiri gutera iyi performance mbi nicyo tuza kureba.